Muraho amakuru. Tugiye kureba ukuntu bahinga imboga. Ushobora kuba ufite akantu gato mu rugo iwawe, cyangwa se ufite utudobo, cyangwa se ufite ikibase, aho hose wahatera imboga, byanze bikunze imboga wazibona. Mukurikirana akavidewo rero, tugiye gutangira gutera. Banza guca imyobo ukayica neza, si imyobo navuga ko ari nk'uturongo. Aha njye namaze guhinga, ndimo ndacamo imirongo usufome y'ibyobo, ariko ari imirongo kugira ngo mbone uko ndi bushyiremo utubuto, babyita guhombeka, kugira ngo nzabone uko nkuramo izo gutera. Intabire yawe igomba kuba isukuye neza. Murabibona? Muri Kigali turahinga kandi bigakunda. Akantu gato kose waba ufite karashoboka. Nahinze wabibonye. Njye rero guteramo imboga zitandukanye, no guhombekamo imboga zitandukanye. Harimo amashu, harimo seleri, harimo beterave, harimo karoti, ndetse na brokoli nazo ziraza kugaragaramo, ndetse n'intoryi. Ndangije rero guca imirongo, ariko mwibuke ko karoti zo iyo uziteye ntabwo uzikura ngo ujye kuzitera hanze. Ni imboga zitimurwa, uzitera ahantu zizakurira ndetse zikanaherera. Ariko nka seleri, beterave nayo ntabwo bayikura cyane. Ikindi bakura ni intoryi, nazo urazimura. Duhereye rero kuri karoti. Karoti ushobora kujya muri agroteke bakaguha, haba hari iza 500, iyo ni beterave za 500, 1000, according n'umurima wawe uko ungana. Tugiye kubanza karoti rero. Utubuto twayo turasekeje cyane, nimutubona ntubaze mutusozi ni karoti cyangwa. Rero kubera ko ngizo imbuto za karoti ngizo imbuto zazo. Kubera ko rero karoti zitimurwa, nta gutera byinshi, nanone nta guteramo dukeya cyane, kuko hari igihe zose zitamera. Ugenda ushyiramo duke noneho ukurikije uko waciye umurongo. Murabona tugenda dushyiramo. Karoti nazo nateye mu mirongo minini kubera ko zo ntazazimura, niyo mpamvu ndimo gutera ku mirongo, ndimo guteramo ahantu hanini. No mu base wateramo, mu dukombe, mu bicupa bya plastique, wasigaye umwanya aho zigomba guhumekera hose wateramo. Muri mu base byamenetse wateramo. nko kukikorera akarima k'igikoni.
tuba ari twinshi twanze gushira, ubanza unashyizeho byinshi twanze gushira, kandi ndabona imirongo yanjye igiye kurangira, ariko ndacyabifite byinshi mu ntoki. Zinamera zose zizagara ari nyinshi, ariko nta kibazo. Nahinze na kapusine, kapusine nawo ni umuti mwiza. Aha, zirarangiye, ariko byanze gushira, ndacyabifite byinshi. Noneho zirarangiye, zirarangiye. Ngiye gushyiramo beterave, ariko beterave nazo ntabwo zimurwa, ni ubwa mbere nzihinze. abazihinze muze gutanga komenti mubwire, ese zirimurwa cyangwa ntizimurwa? Beterave nizo ngiye gukurikizaho. tuno tuboro ntabwo duhenda, kamwe ni sensi, ariko muraseka mubonye imbuto za beterave. Niba ari beterave bagenda bagakatakata, dore imbuto za beterave ukuntu zimeze. si wanyavuga, si ibi ni ibiki? Gusa two twisumbuyeho pari raporo ya karoti ndi kugenda ntwikira za karoti, noneho mo hagati y'umurongo n'undi ndateramo beterave, kubera ko naciye imirongo minini hagati y'umurongo n'undi, ndagenda nshyiramo beterave. Ariko beterave ntabwo ndi buzitere nk'uko nateye karoti, ndagenda ntangamo umwanya kugira ngo niziba zitimurwa zizahakurire. Muzi ko beterave zigenda zibyibuha ukuntu. Ngenda ntera duke duke. Beterave igira umurama muke, ntabwo aba ari mwinshi nk'uwa karoti, kubera ko imbuto zazo zo ziba zibyibushye. Bashyiramo dukeya twa 5 mbere banatangaga n'utwa desi, ariko ubu ntabwo bakidutanga, ariko ubu ni iza 5, ariko nazo ziba ari nyinshi. Ufite nk'umurima munini rero wagura igikombe kinini, wagura igikombe kinini, byakunda byaguterera umurima munini cyane. Ariko nk'ababa bashaka gutera mu dukombe, mu mabase, mu turima nk'utu ngutu duto, koresha turiya twa 5 tuba duhagije. Urabibona, ndi kugenda ntwikira karoti, ariko hagati y'umurongo n'undi, kubera ko nasizemo umwanya munini, ngashyiramo beterave.
genda usanza neza utaka kandi wirinda kubitaba cyane kugira ngo bitazahera hasi. Okay, beterave zarangiye, ngiye guteramo sereri zo barazimura murabizi, donc ni ukugira ngo mbone umwanya wo kuzihombeka, babyita guhombeka n'ababyita kugira gute, hari abavuga guhombeka, hari abavuga kwinaza, donc bifite imvugo nyinshi cyane. Zo rero aho nazitera hose zikamera nazimura, nategura ahandi najya. Murabizi ko sereri zimeze nk'imboga, ntabwo zirindira kugira ngo zibe zifite ahantu hanini cyane. Ndaziteramo hasi ariko noneho dore umurama wazo ujya kumera nk'uwa karoti, ariko uwa karoti ho tuba twisumbuyeho gato cyane. Uwo umurama wa sereri bijya kumera kimwe n'uwa karoti, ariko aka karoti ko kaba ari nk'ahari kanini. Rero ndazitera hasi munsi ya karoti, aho nazitera hose ho ntacyo bintwaye kuko n'ubundi ndazimura. N'intoki nazo zirahinga isuka, intoki byose. Sereri nazo ni ingenzi, ariko iyo zibaye nyinshi, muri muzi ko sereri bazikoramo ji ya sereri ni nziza cyane. Ibi byose ndi kubikorera kugira ngo nzajye nkora amaji yari naturelle, njye nta miti nzashyiramo, bizaba ari umwimerere. Nzajya nkora ji ya sereri, ji aha. Sasa tugeze kuri brokoli. Brokoli nayo burya barayitera, umurama wayo urasekeje cyane urasekeje cyane, ariko muraje mubone
muraje mubona umurama wa seleri wari uri muri kariya gakoni abashe kubereka hakorera aha murabona tumeze nk'utubu yabaje uburo cyangwa se amasaka ni gato ku masaka ahubwo kajya kungana n'uburo tuba tumeze nk'utugwiye duto cyane. Nguwo umurama wa borokori zitonze watera nyinshi, gusa ni ubwa mbere ngiye kuzihinga, niba nazo bazimura niba batazimura imbazo wabaki. Ubwo rero umuntu umuhinzi wabigize umwuga aje kumbwira uko bimeze. Tugeze kuri African eggplant, izi ni karoti n'intoryi. Intoryi nazo zigira umurama, ariko umurama w'intoryi wo ntabwo uri special, kuko ni turiya tubuto tw'intoryi bafata bakumisha. So intoryi yo nta kintu specialite cyayo, nitwa tubuto. Nawe ushatse wagukorera umurama w'intoryi. Intoryi zahishije cyane, zizo zarabaye oranje, ukazanika. Wamara kuzanika, zamara kuma neza ugakuramo wa murama. Twa tubuto tuba turi imbere buryo tuba twamaze guhinduka umurama. Nawe uwo murama wawe wikorera, kandi byakunda. So hano mbona rwana n'uburyo nashaka kubereka umurama w'intoryi. Nguwo ndabona atari twa tubuto banika, baratwanika tukuma tugahinduka imbuto. Niyo mpamvu hari igihe usanga zameze ari nyinshi ubundi ntizimere. Hari igihe dukura nabi tugapfa. Nyine uratera ugatekereza yuko bigira. So rero ntabwo ndibuzitere mu murima ubona hombetsemo karoti na beterave na seleri, ahubwo ndazimurira ahandi hantu. Njye gutera ahaho hihariye borokori n'intoryi. Ngiye kuzitera ahandi hantu, tumaze tujyane mu rugendo rw'ubuhinzi. Abahinzi b'i Kigali tugiye guhinga. Nta mpamvu yo kwicara i Kigali, ibintu byarakaze. Sasa ngeze ahantu ngomba kuzitera. N'isuka turayigiye i Kigali, turayigiye kuko turahinga. Ngiye kubanza ya borokori. Hano ntabwo bigaragara neza ariko bigaragara ko mwakabonye. Utunganya neza aho wahinze, ugakuramo utwatsi, ukavamo amavuta, ugakuramo ibyatsi, ugakuramo amabuye. Ni purense urimo kuderanja. Kameramani wanjye arimo aranderanja.
mfite n'ibirayi mfite n'ibirayi mfite n'ibirayi ndi umuhinzi ntabwo nabiberetse ndimo kubihinga ariko maze kubibagarira narabiberetse. Hari ibirayi byiza cyane. Mwari muzi ko ibibabi by'ibirayi babiryamo imboga ziryoshye kubi, ziraryoshye cyane. Hano ho harimo utubuye twinshi nagiye hapfa twanyica ku ntoki nakoresheje isuka. Harimo n'uducupa twinshi twamenekeyemo, so nahisemo gukoresha isuka. Imyambaro ifite amabara nziza byakora ni gutera, ariko muze kumbwira niba bazimura, muze kunyandikira mumbwire niba bazimura, azaririmba urwo mbonye. Ngo brokoli ziteye hano, nateyeho nkeya cyane kubera mwabonye n'utubuto twinshi nanze kubirundanya. Nk'uko nagenje hariya kuri karoti, naho hagati ndashyiramo intoryi zo ndabizi ziri mu rugo, noneho ntacyo biri buntware ningenda tutangiye kuzishyiramo zose ziri mu rugo. Intoryi zo nagiye nshyiramo nyinshi kuko nzi neza ko hari izimera n'izitamera. Hari biri intoki ariko agacupa kari kanyishe. So murabibonye, mbonye uburyo binaza cyangwa se bahombeka. Ubu nizikura nzazibereka kuko njye nizikura nzagenda nzitandukanya. Izi ni karoti, iyi ni brokoli, ni beterave, seleri, tusa kuzitandukanya ntabwo bigoye. Mwakoze rero kubana nanjye muri uru rugendo rw'ubuhinzi, umuhinzi wabigize umwuga nuko nawe uzaba guhinga ariko haba mu gikombe haba hehe hose ushobora kuhahinga. Mwakoze cyane rero, Imana ibarinde, Imana ibahe umugisha. asa n'ibyera nzabaha ariko nzabaha ntabwo narima, ibyera nzabaha ntabwo narima. Mwebwe mubirebe kuva bitangiye kugera bisoje, ahita mubona ko ahantu hose hashoboka, ahantu hose wahahinga, nta kidasanzwe gihari. Merci beaucoup. Tuzongere ndimo gukura ibirayi nanatera imboga.